muraho muraho ni jean batista topu reda from rwanda ngiye kubereka uburyo uramutse ufite amafaranga muri Back office muri Max ushobora kugura umuntu jifuti Code cyangwa se ukoresheje n'ubundi buryo ariko tujya kureba uburyo wakoresha nk'amafaranga ufite muri Back office yawe ndetse n'uburyo ya gifuti Code ubonye ushobora umuntu ashobora kuyikoresha yakitiva umuntu ni ukuvuga uraza rero ukande hano kuri utu dukoni dutatu numara gukandaho uraza ukande ahangaha kuri shopu numara gukanda kuri shopu urahita uza uhitemo yuko ukeneye kugura jifudikodi urakanda ahangaha numara gukandaho uraza icyo ukeneye ni ukureba amahangaha niyo jifudikodi niyo ukeneye kugura ubundi iyo ari izindi zirimo uza ukareba hano sitatasi izakoreshejwe izi pendinga n'iki ariko twe turashaka kugura niyo jifudikodi turakanda kuri niyo nurangiza ahangaha murabona hari kwantiti hari pakeji hano hari hano hari kwantiti hano hari pakeji hano hari riwadi n'ibindi n'ibindi ariko hano twebwe icyo dukeneye icyo dukeneye ni ukugura Uh, iftod ni ukuvuguraza kuri paki ya Rocky ku mapondi mirongo eske nkeneye code z'ingahe wenda mfite abantu babiri bashaka kwinjira kuri mirongo itanu ngiye kubagura code ndandikamo kabiri mfite batatu binjira ku ijana ndandikamo gatatu mfite umwe winjira kuri magana biri mirongo itanu wenda ndandikamo rimwe mfite umwe wa executive package kuri magana atanu gutyo etsr bitewe n'abantu ufite ushaka kugurira kode birumvikana nimba ari kode imwe ya magana mirongo itanu uza ukandikamo rimwe ahangaha iyo ibyo urangije rero umaze gushyiramo umubare w'amakode ukeneye kugura ukanda kuri nexite iyo ukanze kuri nexite muri kubona hano babereka barakwereka barakwereka uburyo bwo kwishyura za kode ushobora kubona amafaranga ufite kuri bako ofisi ugakora banki transakishoni ukohereza amafaranga kampani ikazakoherezayo amakode yose ushobora kuza ahangaha ugakoresha noneho amafaranga ufite kuri kuri bako ofisi yawe ya solomakisi aya ahangaha ni amafaranga ufite kuri bako ofisi ya solomakisi ushobora no kuza ukagura za kode ukoresheje amabitcoini ukoresheje amabitcoini ushobora no kuza ukazigura ukoresheje pafegiti money bitewe n'ibyo ufite ariko twebwe tugiye kureba uburyo ushobora gukoresha amafaranga commissions ufite muri back office yawe y'amakomisiyo wabonye ni ukuvuga rero uraza uhitemo ahangaha ukandeho urabona bahita bakwereka komisiyo komisiyo ziri kuri warenti izi ni komisiyo ziba zaravuye kuri dayiregite zaravuye kuri bayinari n'andi makomisiyo indayiregite ama unirevels cyangwa macingi bonasi aha niho haba haravuye ayo makomisiyo aya ni amakomisiyo aya ngaya aba yaravuye kuri ritanu onu imvesitimenti ubwo rero iyo ufite amafaranga ahangaha biragaragara hano murabona ko hari zeru hari zeru naho hari zeru naho hari zeru ariko iyo ufite amafaranga aba ariho uguhitamo nimba ari kuri warenti ugakanda porosidi nimba ari kuri poroforiyo ugakanda porosidi ni ukuvuga ni uguhita ukanda ahangaha umaze kuvivura hariya hantu ahangaha murabona ko bambwira ko nta mafaranga mfitagije nyine kubera ko mwabonye ko hariho zeru reka turebe rero uburyo noneho uri bukoreshe ya kode ya kode bamaze kuyiguha noneho ugiye kuza uyikoreshe winjize umuntu cyangwa waditive konti y'umuntu cyangwa yawe uragaruka ukande hano nurangiza ukande kuri shopu ubwo byarangiye kode bamaze kuyiguha kode iyo bayiguhaye twabonye aho kode n'ubundi uzibona kode iyo bayiguha twabonye uzibona nimba mutahibuka kode ushobora kuza ahangaha aho uzibona mbanze mpabereke ukaza ahangaha tuvuge ugahitamo kode ya basic urashaka kubinjira ku pound mirongo itanu ukaza hano ukareba pending pending ni amakode akiri aho ngaho ahangaha baguha lisite y'amakode barayigwa ahangaha iyo wamaze kuyagura ibyo nta kibazo reka twisubirire turebe rero uburyo uzakoresha ya kode yawe ugiye kwinjiza umuntu uraza kuri shopu nurangiza uzo uhitemo kuri package aho ugiye kwinjiza umuntu urebe package ushaka kwinjiza tuvuge ugiye kwinjiza umuntu kuri pakeji ya magana atanu y'amapunzi magana atanu nurangiza umanuke umanuke uhitemo ahangaha uhatikinge ni ukuvuga nimba ushaka ko azajya yakira inyungu ya buri munsi ariko iyo ushaka ko amafaranga yiwe ayaboroka ari nko wamuvuza ngo iyenda ashaka kuzayaboroka nyuma y'amezi cumi n'abiri n'izabwo ari bwo mbikuza nibwo uvivura aka ngaka aka ngaka ukavura iyo ushaka ko amafaranga yawe utazigera uyabikuza uyabikuza nyuma y'amezi cumi n'abiri ariko ibyiza ngewe na na ari ugutikinga aka ngaka noneho iyo umaze kugatikinga uhita ukanda nekisite iyo ukanze negisite bakubaza uburyo ushaka gukoresha wishyura ese urashaka kwishyura ukoresheje banki urashaka kwishyura ukoresheje amafaranga ufite kuri kuri bank ofisi yawe cyangwa urashaka kwishyura ukoresheje amakarita urashaka kwishyura ukoresheje biti koyini ukoresheje pafegiti mani cyangwa ukoresheje jifuti kodi twebwe rero dukeneye kwishyura dukoresheje iki dukoresheje jifuti kodi turatikinga hehe ahangaha turahitamo jifuti kode nimba tugeze ahangaha rero bahita batubwira ngo dushyiremo jifuti kode ahangaha ya jifuti kode yawe urayifite uza ukayandikamo uba wayibonye cyangwa se wayikopiye ukaza ukayipesitingamo kimwe rero n'iyo ari umuntu wundi wayiguha yayikuguriye igenayikuguriye nkayiguha uraza ahangaha ukayipesitingamo warangiza ugakanda sabumiti kode yawe hano murabona ko ari invalide kuko inyishyizemo ohazari ariko iyo nimba ari valide bahita bakubwira ko akawunti yawe ibaye akitiveti murakoze cyane rero twishimire soru makisi ubu ni ubukire imana yaduhaye aya ni amahirwe twamenye turacyari mu ba mbere tuyabyaze umusaruro maze dukorere amafaranga kave murakoze cyane uzagira ikibazo ajye ambaza cawe cawe